Ni sawa. Warambwiye ngo inararibonye mu kwigisha. Ni ukuri kw'Imana, njyewe ndigisha. Urabona nkanjye twize kera, twiga munsi y'igiti. Urabona mfite imvi, ndi umusaza bye. Umwana mpaye amasomo sha amenya ubwenge, ashobora kuza mu ba mbere, ntajya hejuru y'10. Yatabaye uwa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu. Hanyuma natazaho ngaho birazagenda bite? We, ni ukuri njyewe ntureba, njyewe umwana kumwigisha ni 50,000. Yari umwana umwe, ba bana babiri cyangwa batatu, batatu urabona ni iry'itanu. Ndagukaturira nibura ukayagira 100. Urabona kwigisha umwana umwe biravuna. Biravuna. Kandi urabona twebwe ndi umusaza, ntandukanye na bariya barimu bakiri abasore. Ashobora kwigisha umwana w'umukobwa ugasanga aramwitegereje ku mabuno, agize ati ngewe kuko urabona uko ngana nanjye mfite abana. Niyo mpamvu nanjye nanze gushaka ba basore. Ndavuga nti reka nshake inararibonye mu bwarimu. Nanjye mfite umwana w'umukobwa ari mu myaka 10 na, sibyo? Urumva nkatwe b'abasaza sha, nubwo uwo mukobwa nubwo yakwambara hehe, yakwambara ubusa imbere yanjye, kuko ubwo icyo gihe angana n'uwanjye, nanjye ndi umubyeyi erega. Okay, biragaragara, okay. You think say they wise? Ubwo rero ubwo nimba ari umwana umwe, amafaranga urayuriza. None se kamanza nkubaze ikintu kimwe. Njye reka nkubwire muze, njye niyo nari kubuvukire kwa perezida, njye nta bwenge nari nzi, nari kuza nibera uwa nyuma. Ariko umukobwa wanjye we ngira ngo uko mubona, niyo yavukira i Roma ibwami nta bwenge yabona. Oya. Uri tayari kubumushyiramo? Ubwenge nzabumushyiramo ubwo bataguhaye. Sha, ndabuha umwana wawe. Nubona atabaye uwa mbere mu ishuri aho yiga, njye kuzaza amuha kuru nimugoroba, nzaza mwigisha nimugoroba, muhe imyitozo, muhe umukoro agomba gukora, azaba uwa mbere. Natamuba? Ngewe na umva, amafaranga wampaye nzayagusubiza. Turandikirana. Ugiye kubanza kumpa avance. Turandikirana. Nta kibazo, nubishaka nabyo turandikirana. Ah, wowe. Twebwe twareze, twize, umva, twize kera bakiga munsi y'igiti. Twarigaga n'imvura ituriho ku mutwe itunyagira. Ese wize mu iyihe système? Icyongereza, Igifaransa, Igiswahili, Ikinyarwanda? Urabona twebwe impamvu dufite inararibonye mu kwiga, twize hakiriho Igifaransa, Icyongereza kije vuba, ariko nyuma naje kwihugura Icyongereza. Ariko bisa ariko reka nkubaze, umuntu uvuga ibintu byinshi ko numva nta kintu abaze, ngaho conjuguer verbe être au présent. Ngo ije? Conjuguer verbe être au présent. Je entre, tu entre, nous sommes entrés, vous êtes entrés, n'entré ni kwinjira. Ubwo se ntubyumva? Reka twarize. Mwarize. Twakwiga baridame. Umukobwa nzamuha n'uburere, sibyo? Uburere bye. Icyo Gifaransa ko cyumvise. Ah, Okay, wigira ikibazo. Nta kibazo. Noneho Nta ku kibazo. mubare none. Kabiri gukuba kabiri ni kangahe, muze? Kabiri gukuba kabiri ni nko kuvuga iti kabiri kongeraho kabiri, gukuba no guteranya ubwenge si kane se? Cyangwa kugira ngo umwana amenye ubwenge, kera twigaga wafataga utubuye, kabiri kongeraho kabiri, utu tubuye si tune? Ufata utu tubiri ukongera utu tubiri, sibyo? Cyangwa ugafata intoki ebyiri, rimwe, kabiri. Ariko ibyo ni ibya primaire. Nibyo, nanjye umbajije ibyo muri primaire. Ndavuga nibyo. Noneho umukobwa wanjye yiga muri secondaire. Nabyo nta kibazo, umbwire. Twebwe twarigaga ibyo bitaga ibiyege, umuvuduko, ngo imodoka ye yaturutse ngo i Kigali, ngo igeze kwa Nyirangarama, ubwo ingana ijya mu Ruhengeri, ipine rivamo. Ivuyemo barisubizamo nyuma y'amasegonda mirongo ingahe. Ese yageze mu Ruhengeri igihe ki? Ubwo yagize amapine angahe se ubwo? Yageze mu Ruhengeri ipine rimwe rivamo, rivuyemo bagerageza gushyiramo irindi ryaryo, barishyiramo. None se iryo pine mu Gifaransa baryita ngo iki riba? Réservoir, réservoir. Sawa, tugende. Urakoze rwose, akazi ndakabonye, agomba m'avance, ndayakorera. Aranafunguye ninde? Mwiriwe. Mwiriwe. Wowe mwarimu se bambwiye? Njyewe ndi umuporofeseri. Njyewe uje kuzaza mpa amasomo umukobwa wacu. Okay. Yuhu. Umugore ko mbona usanga wihesha umwana wanjye ububizu, ni ishuri ry'ubusambanyi uje kwigisha hano? Oya, umva mubyeyi, kugira ngo wigishe umwana ubanza kumwisangamo, sibyo? Ukamwibonamo. Ntabwo ndimo kumwigisha ubusambanyi. Ndakwiyamye, umwigisha ibisanzwe, wongera kubona umwisubirishwa gutyo, ntuzagaruke muri Oya, ugira ikibazo. Twebwe twize kera, twize Namaze. biga munsi y'igiti umwana Yewe, wawe. Twubahane. Ibintu bw'ububizu uzimushaka nawe, ndakwiyamye. Niyo wabonye umwana asoma umutica we kwibona nk'ikeri. Mwese mu kiliziya iyo bavuze ati "Duhane amahoro ya Kristu," umusaza ntahoberana n'umwana mutoya. Tuza baha amashuri bize, sibyo? Tugende, tugende. Ako se? Nzamwigisha agomba amenye ubwenge. Papa yambwiye ngo ntamuka abaye uwa mbere, 40,000, 50,000. Niyo bazaguha. Ngo ni umuswa mu ishuri. Ngo Ako abonye uzacunga 40,000. neza, urebe neza, kuko ndabona. Nawe wigira ikibazo, nanjye Tugende. nanjye mfite umwana ungana nk'uyu, ngo urabona ntari umusaza se? Tugende, tugende, ibyawe ndaza kubyigaho. Ubu ngubu uri kwitwara utwo umunsi wa mbere urimo urigaragaza nabi ngo uri porofeseri. Ubwo ngubwo nimwirukana utaranamwigisha, urugendo gute? Ngomba kwitwara neza umwana we, ngomba kumuha uburere, kuko nanjye mfite abana bangana nkawe. Ngenda ndaguma nkucunga, nta mikino. Njye nanjye narize, urumva? Warize? Narize. Ikibazo natwe twarize. Urashobora kuwahira bishoboka gute? Amafaranga tubishyura ntabwo muhereza agaciro. Ndabitanga rwose, njye uradusebeje umuryango wacu. Twari abantu bize b'abahanga, ba Einstein, ba Pascal n'abafamiliye. Umwana nkawe twizeye ugenda uba uwa nyuma koko? Ariko rero nagerageje muri Wagerageje gute? Wagerageje gute? Ufite umwarimu wa kuru, ufite umwarimu wa siporo, ufite umwarimu ukwigisha koga, ni gute ushobora kuba uwa nyuma? Ibyo bintu wabisobanura? Oya, uradusebeje. Niba nabikubwire ari we na mwarimu wanyu, ndabica. Ntabwo tubuze kumvikana, ntabwo bishoboka. Hari igihe utarya umugati ugiye ku ishuri. Ngiye kugufata, ndakije nshyizemo full tank, ndavuze nti nzane compressor ndebe umwana abereye nyirarume ko wabaye uwa nyuma. Barasomye mbona bageze ku mwana 50 bataraguhamagara. Ese waba umaze iki? We ntabwo uri amaraso yacu. Niba ari ibyo ngibyo, uriya mugabo yakubyaye hanze gute se? Waba uwa nyuma bishoboka gute? Ibintu wabisobanura? Ariko nzikosora. Waya ntabyanziko. Uzi amafaranga umuntu akwishyura akura? Umwarimu mwiza nka Nzovu, numvishe waje uvuye ngo za Harvard, uvuye mu Bwongereza na hehe, sindamubona wenda ngo ndebe ukuntu system akoresha kwigisha. Nkurikije ukuntu nyoko yamumbwiye n'ukuntu so yamushimye, ni umwarimu mwiza. Agomba kutwereka nawe ko wiga kure. Ese murabinsobanura gute? Njye ntaye abandi bagabo, ntaye business, ntaye abazungu, ntaye uwa nyuma. Oya, ntabwo bishoboka, ntabwo ibyo bintu bibaho, ntibyigeze binabaho. Urumva? Ibyo bintu ni ukudusebya, ibyo bintu ni ubusazi. Umwarimu nka Nzovu, umwarimu noneho ngo w'umuzungu wiganye n'abazungu, uranze nyine. Ubwo nyeretse ko nta kintu twakoze, famille nyine urayisebeje. Tuze kugufata anyata, ndakubamba, ndakwicara, tugende hariya ndagukubita wambaye ubusa, izina ry'Imana. Do kanzi, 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 ninde ubanza urye? Ntabwo nakubita utangiye, ariko ndakubamba. Umwarimu, ntabwo ibyo wabisobanura, nta kintu kimwe wabitubwira. Uri umwana wanyu rero yaramvunye, murabizi, nagereraga ahangaha igihe, sibyo? Sinigeze nyerere. Rwose félicitations. Ukiza nari nzi ko uri ba barimu ba fake bakererwa. Ntiwigeze ukererwa, ntiwasibye n'umunsi n'umwe. Umwana wanjye njya kubona nimugoroba nkabona asubiye mu ikaye atarabyikozwaga. Namuhaga uburere, namubwira: "Mwana ungana n'abanjye, ugomba gukurikira amasomo mu ishuri." Kuri Baguha reka nkubwire, waragerageje, warabikoze, warabikoze. Naragerageje Ahubwo pe. ntegereje kubona amanota ye. Reka nanjye Reka rero. Reka nanjye ntahe. Nzovu. Reka nawe utahe ujye kureba abana. Ariko izuba rimeze Izuba nabi. nanjye riranyishe kandi nshaka kujya kuryama nimugoroba mfite amasomo. Ubwo ariko iki abarimu mukunda kugira inyota? Inyota urabize erega, urabona kuva nafata uriya Ni mukobwa. ziriya caki zanyu ziba zimanuka Byihorere. n'ivumbi. Kuva nafata uriya mwana wawe sinigeze ndangara. Rekera. Nahise mpagarika Asundi ugira agacupa. ikigo wigishamo? Ah, byihorere, ni Ah, nigisha harimo ahantu ngo bita utwaye 5. 5 harimo Primus zingahe? Ibindi ubwo turabivuga. Urakoze. Buretse ikindi vuba hari abana nshaka kurangira ba murumuna wanjye. Rero nta kibazo, nabo nzabigisha. Baba banjye. Bye. Ntabwo bishoboka, ntabwo wabigera uba kuwanyuma. Uwa nyuma. Ngiye mu muri utuzi iwanjye njye kugura ibintu umwana nsanga yabaye uwa nyuma. Yabaye uwa nyuma. Mbese uyu mwana ariga? Aho yari ariko wowe ubona azakugera. Uwa nyuma burundu mu ishuri. Kandi njye namushakiye umwarimu wiga umwize kuri giswahili yaravuye mu Mbese Bufaransa. Bamaze no kumwishyura amafaranga. Kandi yambwiye ko yabaye uwa mbere. Umwarimu avuye hano mu Singiye kanya. gufata bulletin. Kandi njye muhaye n'agahimbaza. Barasomye bagera ku mwana 89 bataramuhamagara. Ni abana 80 na bangahe se? Ni 91. Ugarushije abana babiri. Babiri se bo yabarushije, ari wa 91. Umwana bo wa nyuma ngo afite umwarimu ngo wakura ngo washyizemo amafaranga bofe, ngo washyizemo amafaranga, umwana ngo asigaye yiga mu bigo bikuru. Muhamagaye se wamureba. Bababwira ibi bintu izi bulletin ntabwo ari izawe. Utari se amazina? Wahoraga wiga, tumaze no kumubwira ngo ni umuntu mwiza utwa n'abana. Uwo mwarimu wavuye nari ngiye kuba muhereza. Muguhamagara. Muhamagara yari yarenga. Hano we. Nzovu, bite? Ukuntu nsebeje mu bantu. Reka nkubwire. Yabara, ngwino nkubwire, ngwino aha tugire icyo tuvuganaho. Kuko nari ngiye kumuha ikindi kiraka cy'aba bana. Hari n'ikindi kiraka cyari kibonetse cyo kwigisha abandi bana, ngaho ngwino Hari aba ba urangire. mushiki wawe. Ese bari Sawa, kwigisha Tebo. iki ngo yaramunaniye? Yaratubwiye ngo yatsinze, ngo yaramuha amafaranga. Nta mbere nzi, nta mbere nzi. Urimo uriruka uko abantu. Ngo akazi kabonetse kandi. Injira hano. Winjiye mu biki se? Umwana wanjye Yabaye uwa mbere se? Yabaye uwa nyuma. Uwa nyuma? Uwa nyuma nyine. Sinjye hari ikosa mfite? Ufite ikosa. Umwana wanyu nimba naramwigishe, nimba ari idebe se ndabizi. Tugakorera iki? None se reka mbaze mubaze. Mbere njye nawe tuganira nakubwiye ngo iki? Barambwira ati icyo nshaka ni uko umwana wanjye azaba uwa mbere. Urakoze cyane. Nibura azaze mu 10 ba mbere. Hanyuma yaje? Kugenda nagerageje kumwigisha. None se uyu niwe mwarimu mufite? Niwe wigisha Nyirabitanga? None se uyu si Nzovu, si we mukanishi wanyu nkanikira imodoka yanjye atari inyota? Usigaye wigisha, usigaye wigisha. Wigize. Usigaye wigisha. Mudihe hano. Ibi niwe wavuye mu Bwongereza? Yahoraga aza hano mu gitondo anywa icyayi, yahavaga nijoro. Ariko nimba umwana wanyu koko Umwana igeze igihe. Nimba adafata ndabizira se? Mureke, mureke. Eh? Mureke. Njyewe nanga ko uzana umutima mwiza mu manyanga. Ntacyo, ibyo twavuganye, bofu, twaravuganye mbere ya byose, urambwira ngo nataba uwa mbere nzasubizwa amafaranga yawe. Nta kibazo, sibyo? Urabona wampaye amafaranga kandi mfite abana narariye, urabizi ko wampaye n'agashimwe mu minota ya 5. Iri heza wari wayirenze umuhogo, ntabwo ari bwo bari bakivuga. Cyokora icyo nkwemereye, nushaka kuzana urupapuro dukwane inyandiko y'amafaranga. Kuzayishyura. Vugana na bofure, nta kibindi araza kubivuga. Rero Sawa, wowe. reka muvugishe, ntacyo Nzovu, ngwino tuvugane. Nta kibazo, oya, ntaribi ikibazo si wowe, ikibazo namaze kumenya ko ari umwarimu mubi. None se Nzovu, ejo bundi ko naguhaye compressor yanjye ngo uyikore, ukayigana wayihinduye amapine, wayambitse amapine ya Karina, gusa wari uzi ko uzancika? Shimo!